Kuwa gatanu ukwezi kwa 11 itariki ya 4 2022. Uyu ni umunsi wa 308 w'umwaka. Muri kumwe na Apostle Dr. Paul Gitwaza. Uyu ni umunsi wa 26 w'iminsi 40 mu rugendo rwacu rwo kwiyiriza no gusenga. Hasigaye iminsi 14 ngo turusoze. Isezerano ry'umunsi. Nzakomeza nk'igiti cyatewe ku nkombe z'umugezi. Ezekieli 47 ku murongo wa 12. Ku nkombe z'uwo mugezi mu mpande zombi hazamera igiti cyose cyera ibiribwa. Ibibabi byabyo ntabwo bizuma n'amatunda yabyo ntabwo azabura. Bizajya byera uko kwezi gutashye, kuko amazi yaho ava mu buturo bwera. Amatunda yabyo azaba ibyo kurya, nabyo ibibabi byabyo bibe umuti uvura. Amen. Wari wabona igiti cyatewe ku mugezi, gihorana amakakama n'itoto, kandi ibyatsi byacyo bihora bitoshye igihe cyose, bihorana ibitontoma. Kandi icyo giti cyera amatunda kikaribwa, nticyumva izuba, nticyumva iki, kuko kiri iruhande rw'umugezi. Ni ko Imana igiye kugira ubugingo bwawe ngo igiye kubutereka ku mugezi ariwo Yesu Kristo. Aho uzashorera imizi yawe, hanyuma igihe cy'ibibazo, igihe cy'indwara, igihe cy'amapfa, cy'agahinda, wowe uzakomezanya amakakama n'itoto. Akira iryo sezerano uhawe uyu munsi. Mana ndagushima kugiye kumumeza nka cya giti cyatewe ku nkombe z'umugezi, kandi agiye mwami kuzajya yera imbuto uku kwezi gutashye, kuko amazi avi wawe azamugeraho. Ndagushima kumuhaye amakakama n'itoto uyu munsi n'iteka ryose mu izina ryawe Yesu. Amen.